Ari ku We kigo. Mwamba Nkanyi, uraho? Naho neza. Urusiko nuko rukuza rukwabira rubaye. Ufite agahinda. Wahora Mbega ni wabaye. Ibi bintu byancanze, ibintu noneho usigaye ufite umushinga. Ndi kotsa ibigori. Ibi bintu byancanze, nagwaye inzoka, nagwaye agakanzu, mfite Rukwabira ibibazo. Katwibere mu kazi ngaho. Ibyo by'inzoka byo ubizanye heho gutuma Kandi abakiriya ni banjye nk'ibi umuntu batagira pe. ahondagura akubita umuntu yakoze nabi. Ma! Ma! Uri gukubita urugi. Ubu ngubu Tumubwire. Ubu ngubu tubaye abakire, ba bandi bo ku rwego rwo hejuru, ubu tuvuye no ku isi tugeze hejuru. Yagenze gutera ko mufite ibyishimo, Eh, ko nanjye munteye gusenga ntari nabyo. Bwije bwe kwirirwa mu nzu. Wakurwa mu nzu ukabona iki? Wirirwa uri kudutuka ngo turabungaga, ariko uyu munsi dore. Gasi mumbwire ngo kuntera amatsiko. Uzi ibintu bitubayeho? Tuba turagiye tubaye. Nibi tubayeho cyangwa nibyo tubonye? N'ibintu tubayeho bitubayeho nyine nabyo bitubayeho. Cyangwa tubwire rero mureke kuba aho ngaho. Umvise abitse amatsiko yo kumva ibintu wewe. Ibintu tubonye. Ibintu twabonye. Mbese ubundi bifuri. Ifori. Bifore tata tukugurira indi nkono imeze gute? Igondane. Mubonye iki? Mubonye inkumi ko arizo mbonaga mwarashize imbere? Inkumi bararutemye. Ba mama ni uruwishe. Ubu ntirubona twikoreye umushinga ngo babanje. Bivuze ko umushinga numva ko mwabonye amafaranga, ahubwo muzinde neza. Kare kose. Izo nkuru muzindanguze neza aze mbyumve. Ubu twabaye abakire twebwe, ntabwo tukiri ku rwego rwa ba ntuzi Tu. Mana we! Ugiye utayaciraho cana. Banza Zamura ugabane. Ehem, dore aya rwose niko, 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 aya. Uze kubara ngahe? Ntakuri kubara nurangiza. Aya rwose niko nyine, nibyo ndi Gira. kukubwira. Baraho nkwereke kugira bigende neza. Oya, ima kamwe. Nkareka nanje nkafataho nkareba. Nkamureka nkabara. 3, 8, 15. Gira vuba ariko. 20. Zana, zana. Harimo 50,000 byose. None si. Kumva ko nize n'igifaransa buriya narize rero, nubwo mutabizi buki ndabimenyaga. Narize. Ngo ugenda kuyasakoma ngo ntabwo wize. Ntabwo upangira ubwo mushinga, ariko nta bindi muri kumbwira. Ehem, tumupangiremo ngahe? Ubundi si mwavuze ko ari aganje bw'umushinga? Rwose ni rwose kuko watoraguye rwose niko turayaguye. Yegura. Ntaco. Gusa nandasha kurya imbada. Ntaco mumbwira ico muramarira. Ehe. Mama, waramutse? Waramutse mukobwa wanjye. Si kuba wazindutse iki gihe, wazindutse ujya gukora iki nijoro? Aha, none se nakwishinga wabuzwa n'iki kuryama? Njye mba nabyutse kare nyine ndi gutekereza ukuntu warya, ukuntu twabaho, nyine ndi kugutekereza nk'umwana wanjye. Mbese ugira ngo ndyamire nawe uryamire ubwo amaherezo. Siko natarazi ko bwakeye. Okay, bwakeye kare ko nanjye mba nabyutse kare pe. Ariko magiye ntabwo uno munsi ndi bwongere kujya kugurira ibiceri n'inyama. Ngo iki? Ntabwo nongera kujya ibiceri n'inyama. Siko kunamye nabi mukobwa. Ubundi buri munsi inyama, umuceri, wajya ugura n'ibijumba ubundi ubufungo. Uzi ko hariho n'ababibuze? Uzi abantu bari kwifuza ibyo biryo, warangiza ngo ntabyo ushaka. Mama, wihangane ugure nk'ikiro cy'ibijumba wenda. Nanjye rero ibijumba ntabwo nabirya mukobwa wanjye, ntakubeshye mba nkuroga, sinarya ibijumba. Ubwo wewe zana ibikoresho tugiye Gira wa mushinga dufite tuwutanga. Reka ngire vuba vuba ahubwo amasaha ari. Gira, gira, amahara ku muhanda aho abakiriya benshi. Mereza meza. Umushinga we, akira. Waje kumuteruza. Tubuze suraza. Genda umuteruza n'amakara. Akira nawe. Iyo zana. Shira. Nurambika bifate nawe. Nyine muze tugende. Ehe. Ehe. Tujya kuri. Ariko wowe uzanye ishoka. None se inkwi turacana 100 zikura. Bazajya baje no gushaka. Kuba batinze mu katujanye amakara. None se bacanishaga inkwi ku mbabura. Nagire vuba vuba ahubwo abakiriya bakagucira. Hasoni murareka kinga tugende. Agire vuba abakiriya bakaducira dore ko ku muhanda amasaha yo gucuruza ageze. Gusa amagara atiyoshira. Tugende. Turaguranaga. Ikibiriti. Turakigura. Ikibiriti nagifite mu mufuka w'ingutiya. Tukigendana. Kwagiye. Ndakigendana. Reka reka ubu ahubwo ndumva mu kanya turi buteke agafiriti umuceri. Njye kumva inyama zingeza. Bazi ngaho reka noneho inyama z'inka se. Oya ibintu bijyanye n'inyama byo noneho umuceri mama ndi kubona mu nkono nkumva no kuri ngiye no kuwuru. Nari turateka imvange. Mama ndi kumva nshaka kujya ibijumba. Reka reka nanjye sinabirya pe ntabwo byashoboka. Ujye wihangana ibyo nkunda ari ibyo urya kurikiza ibyo ngibyo. Si ibijumba ikiro kimwe naho cy'amazi. Ntabwo byakunda rero. Rero mangiye ku ishuri wa mukobwa arahara hari ibintu twavuganye amwe ubudodo bwanjye ngiye kudoda ifurari ndahita nza mu kanya. Umva ngaho basi ntabwo nakubuza ujya kumureba ariko uze kubanguka. Surangurira ikoroshi. Ndayikugurira nta kibazo. Ubabuke duteke. Dore burije mu kanya tugiye guhita duterekaho. Uru runtu kuki utarusohoye hanze ngo uba wajoroyemo ngo uhitemo akayaga. Uru rudobo ubaga waraye uri gusobagura. None nagwanitse ubona ko warumva umva akagahuyu karimo numva ukuntu uri gutuza hano mu nzu yose hanutse. Wose na papa ubona mwagasobyemo nijoro. Ndavuze ngo gafate ugende ujya kukajyana kuri wese. Kandi ikindi ufate biriya byahi byawe uraragaho ubisohore hanze ujye kubyanika. Ibintu byarabuze bizana n'umuswa. Byana ko byatinze biracakora ikintu bigiye gutuma abakiriya ba nimugoroba baducika. Gusa uyu mugenzi wabatanguriye koko goryi nzaba ndareba. Mwagiye ubu ngubu namwe muzanyiyicira. Byaba nabi nabyo dore ko ubu tuvuye kwicwa n'agahinda. Nese urabyokeraza. Igisiga se kikabitambika hasi. Cishira hano guca nkwereke cyangwa se kaze nkwereke ufate. Munyokereze. Kuva ejo bundi ku cyumweru uri gusoba ntiwari wabishyira hanze n'umunsi n'umwe. Ako nawe na papa ejo mwagasobyemo. Twagasobyemo wumva isuku ubona agatarahaguruka akajya gusoba hanze. Iyo ndi kumubwira ngo amerekeze ntabwo ubyumva. Ubundi ndi kumva cyane no kwisubirira kuryama ariko ngo nje kumenesha. Ukarindagire kabwera bwera. Ugiye guheniza isaha abandi bana bavuye gutura ubwatsi bavuye kuvoma. Gira vuba ubanguke hano ngo utume ngire nge no kwikurira utujumba ndebe ko turararaho. Banguka ye banguka ujye kuntirira isuka kwa Tereza. Iki? Ujye kuntirira isuka kwa Tereza. Ngiye mu kabande niba ko bya bijumba batabikuye batabimaze. Ubu ni mubura. Umubura se uramubura ihute duhurire hariya ku irembo. Ariko rutwika tuyibonere n'inyama. Tuve ikibiti kwakibuze tuve kari nawe yasaduha umuriro. Sha abo ngobo abakiriye barancitse. Ubu ngubu tuzongera kuburashira hari. Oya ugira nini naka ntaca bicashe. Ese ubundi umukiriya arabirya mumaze kubirobora. Nibyo turagurisha. Mari ibi byana nabyo bizahajya. Aya. Girira. Amana gazuguhunyiza. Areka nawe inda yawe yakubise. Umuntu arabivamo kari. Kiri gushirira mama wewe. Uyu mukenyezira. Umva ko kimeze neza wumva. Gusa umuntu ahuko ko umuntu arangurira mumaze kubirobora mama. Kuba nimba biryoshe ibintu. Nkarasa. Mwarasaze, mwaravumwe, byagenze. Ari kubihungiza neza. Amumfashe turebe kaya nimugoroba turabona ayo tuja kunywera agacuru. Kwahava bigiye gusha. Ehe. Babarira ibintu byakaze ubu nasaze ndikumva neza neza. Wasarishijwe sini ndi maso cyangwa ndi buburire uko ndi muzima. Nje ndikubona wagira ufite ibibazo wabaye. Nyine niba umva byandenze ibintu byandenze. Oya wabaye iki? Nyumva twese dufite ibibazo ko byaturenze. Ibintu byatumye umera nk'umusazi ni ibi. Umunsi umwe do no wabibonye. Ibintu byatumye umera gutya ni ibibazo natwe ibibazo byaturenze ko turi bafite ibibazo. Mbabarira. So wabonye ya mvura yabyutse ikugwa? Ntayibonye. Mureke nje ndaje ndabumvira ko bihiye. Bari kubyumva. None agabura ibyo utumvise. Ariko ibi bigoryi kubyara nabi nabyo bira nje ndabikubira mwumve impano. Oyo mama. Surabijya wenyine. Hari iby'abakiriye si n'ibyanyu. None si uwo twibonjeho kandi ari iby'abakiriye ntabwo twibonjeho. Siko ndi nyoko aho mwavuye muri kugira ngo nta ndi guhashira isaro. Wenyine kugira ngo nabarigezaho. Rebe cesho. Ntabwo ruzi no kubyotera ukuntu kubishiriza. Ntese wabyihorera. Gira rero mama. Urishura uracishura. Reka nkubwire sibyo. Kimwe tukirya. Abandi barajya bino. Kamureke ndabarebera amagahiye mube mwitonze. Ubu situbaye abakire mama rero. Ngo pe. Natsonya kuburara. Ndaje ndabagurira na gafiriti bati bana banje. Ifiriti yawe nawe mbonye. Ngo kizaho amafaranga gavuye ngo abere. Kwani kuhaza ne. Bisaba abakiriye kuko batari kuzara. Mugure. Umugabo yari mu rugo. Ati stoke yashize. Yego. Auzi kamaga amafaranga bagenda nyine nkahahira rimwe. Abampaye 50,000. Yee. Sinzi ukuntu nari mfite akamarete nyine nashizemo n'agafuka ko gutwara muturayi n'amafaranga nabisizemo njya gusoba hahandi kuri rwa rubingo rwa harahirya. Umva nagarutse akamarete ndakabura ndisaka nshakira no mu nkweto nshakira no mu mutwe hose akamarete ndakabura. None reba ubume. Nese amafaranga wayataye? Wambabari wivuga amafaranga ibi bintu biri kwe. Ihangane niba ari ibindi bibazo natwe turabifite. Amafaranga nayataye wapfuse ndabwira umugabo ngo wataye amafaranga. Ihangane none wayataye kuko ataragaruka umutwe wagira ngo basutsemo amazi bakorogeramo ifu bashyiramo igikoma bashyiramo ibipesi buvuba ubwo mu mutwe byiva. Mbabarira mbabara ubu nakoze. Ubu rero ukomeza gutyo oya ibintu byo gutekereza. Iyi nzira uza ahantu igiye? Ndahazi. Igiye he? Giyo hepfo. Hehe nyine. Mu ruzi. Oya ndeka ndabyanze. Ndeka ndabyanze. Ndeka ndabyanze. Ndeka navuze ko umuntu uramfata ndamwiyahuraho nkamuruma nkamujyana ubundi bikarangira. Ngaho urabyanze urayampa. Reka nkubwire. Oya ngayampe yampe. Reka nkubwire. Abandi baragendaga bagata za miliyoni. Bagata amajana n'ibintu 50,000. Ihangane. Tujya kugenda mu rugo nyakuguza. No mugabo ndamubwira. Tujya kugenda nyakuguza uje guhaha ibyo wari ushaka guhaha. Sibyo? Wahuza yashaka uyampe. Reka. Ariko utagiye kwiyaho. Ndeka ubu none ubundi nzayakura he nkora uzayashaka. Bigishushe muze mumpahire dore ikigori kiraryoshye. Byahiye. Igeni ikihe? Iki kirahiye niki cyenda gushura hitamo ibishaka. Ariko nawe reka umukiriya wanje yigura. Kitahiye neza. Gusa nanoshe. Kimeze neza. Turava kwihuta. Banza gushura. Mambo bake batari kumva. Ngaho dore cyahiye ishuri. Bwampereza. Nareka kamanza yanyishura. Ibi byanara Sinaguhaye ku kijumba. Ukoryi gusa. Nanjye dukina umupira. Uzi wari n'umukino w'umupira nanjye kuhaga. Njye naguhaye ku kijumba wa. Ko se mwaje murareka gusabiriza. Gigiro. Bivoyamo. Byari ibyawe, byari ibyawe. Narabyaye se. Niganya abashaka natwamuhaye. Mwaramuhaye se mwaramuhaye kubaha akari uburenganzira. None niyishurire wigendere ureke. Nanaguhaye ku kijumba. Izo nyerezi zo ku muhanda. Twanara wari utumije nasoro. Ubwo ruhwije ongegera. Simwe muba mwanesheje umuntu. Nawe gutera umwaka. Mureke ndababonja rero mube. Reba impamvu uri kwicara wawe kwicara bundi yego guturuka yakazi. Ubumbira iki si mwagenda mukamba impano. Iyo no ari gushyiramo karahejuru. Yanda nababwiye ko ntafatanyije namwe umushinga. Kugira inama rero. Inama zose ungira zibe zirimo amafaranga kuko nintabona amafaranga iki gihanga cyose ndakigurisha. Kubera ko amafaranga uri kubona naho wayabonaho ayo nenda kugura. Gera uje kwihisha munsi y'igitanda. Umugabo nawe ushaka kugura. Ubu umuntu yayoberwa ko uri mu nzu. Ubu se ari gukuramo nk'inkweto akaba akongejemo nk'itorosho akaba abonye nkanuye amaso munsi y'uruzi. Njye ndi kubona ariyo nama nakugira. Nambona. Uramutekereza uko byakugendekeye. Cecocumani. Kanigende. Amarira Abari kugucira. Mwamba kanyi uraho. Mwaho neza. Urusiko ruko rukuza rukwabira rubaye. Ufite agahinda wabaye. Ibi bintu byancanze ibintu none usigaye ufite umushinga. Ndi kotsa ibigori. Ibi bintu byancanze nagwaye inzoka nagwaye agakanzu mfite ibibazo. Akibere mu kazi ngaho. Ibyo by'inzoka byo bizanye heho gutuma abakiriya banjye batagira. Umuntu yakoze nabi. Ubu umuntu yabi ukunyura ngo yakoze nabi. Vuga ikikugenza vuba tugende. Njya kukuguza amafaranga nyabo. Rumeze. Amafaranga ibintu byambayeho byabaruwarira. Amafaranga si nkugenda. Aya ndi gute ndi kokesha ibigori niyo ndaguha. Wamba bari ukanyumva. Mwaje muragira mwe umushinga mbese mugakura amaboko mu. Wamba bari ukanyumva. Ibintu byambayeho. Nataye amafaranga. Koko muri kugira ngo nataye amafaranga kanyi. Wataye amafaranga. Ihorere. Dore ibigisonga cyamfashe umuntu. Ko se ubundi reka nze nkubwire umutwe. Umuntu ugira ubwenge ataga amafaranga. Atayangahe? 50,000 byose. Waruhaze. 50,000. Ihangane. Kanyi. Uri kubona ndi kujya. Uri kubona ndi kujya. Oya mureke ndamuha kujya. Kanyi. Uri kubona ndi kujya. Rero mwana wa mama reka nguha akagori. Ubura kumva kinini. Uzi n'ibyawe. Mana ko. Ako si kamumarira icyo kumva yifitiye. Uri kubona iyi nzira iri kujya. Ubu uri kubona iyi nzira iri kugana. Ubu ndagiye. Wabucisha. None se ubundi kuja mu ruzi nibyo biraguha amafaranga. Enda kano kagori ugenda uri kumva akamenyo yaye. Baba kanyindi we. Hari igihe umuntu yibwiraga ngo garayemo naho garayitse. Ndajya ikagori se ubundi kwinyaho ninyeyeho nisubaguyeho. Nicyo kigori. Namwe mwabana mwe nkaba nari ngiye kumwihera akagori mubigenjeje ndamaze ndayashiraho ndabizi neza ko ari mwe mwazanye urushoro ariko ma mugiza umuriro ugeze mu ndamu ako simwe mwangurije. Ntabwo muri kugurisha mwa. Ntugize neza. Nta muri kugurisha. Ma reba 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 do. Urabuka dasi. Baboni. Mugiye.